Oh, ogamba osagwe musajja gwe. Kale tulidde n'omuwala wali angambye. Oli mulabye wano wansi eno. Sorry. Namulabye wansi eno. Omulala alina akabina kalungi nnyo. Angambye akwagala nnyo. Alina omukwano gwo. Leka angambye. Omuganda nawe wali. Ali wali. Kati tugende tomufumu. Angambye muwe simu yaggwe. Kakati ni Gyerabidde. Simu nayo. Enkya ku makya omugambe mwagala omuleete. Kakati naawe nzi manya yuko abawala obaagala nnyo. Kituufu. Kale. Okituufu. Kiwulira. Okimanyi. Kimanyi. Kimanyi kale. Kano kasajja akakasajja. Oluganda. Nedda. Ka mbuzi. Olowooza kulimba. Mbuzi. Kisiru. Kabuuze. Kisiru. Tobala nga Omanyi na kisiru. Kana kamene. Kafu akalaawo. Kalembu. Aba Oya, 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 oya. Muvuge numva manje. Hello guys. Bane. Ako kantu ni nako abafana. Uvuze neza. Ni ukuvuga ngo rero bafana bacu, babwire mushuti. Hello guys. Turabagira ngo tubasabe ubufasha, dufite channel yacu Yitwa Jado Comedy. Turagira ngo mudukorere share, comment, mumva mudushyigikire kabisa, kuko turashaka kubahitamo ibintu bishyushye bimeze neza. Nibyo kabisa. Umva mudukurikirane, kuko dufite gahunda, dufite ibintu byinshi cyane byo kubaha, yaba kuri TikTok, yaba kuri YouTube, hose mugereho. Umva. Hose turahari, mukandeho. Comedy channel. Natwe turahari.